Bruce Melody. Melody ni izina koko nka Melody. Itaha iwacu Bruce Melody. Itaha iwacu Bruce Melody niko yabazwi. Ni umuhanzi, ni icyamamare, ni munyakazi. Yavuye kure habi cyane. Hari n'abavuga ko yibaga ihene i Kanombe. Uyu munsi niwe muhanzi dufite mu Rwanda uhagarariye abandi bahanzi. Twavuga Meddy, twavuga The Ben, ariko abo bahanzi nubwo tubita abahanzi nyarwanda ntabwo ari abacu. Kubera ko rimwe na rimwe bajya bafata akanya bakajya hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ariko Melody aguma iwabo. Itaha iwacu. Ntabwo yigeze yirengagiza igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo yigeze ajya kure y'igihugu cy'u Rwanda. Yakomeje kuba hafi y'igihugu. N'uyu munsi yakoze agashya kadasanzwe ubwo bari barimo bita ingagi. Melody yatangaje uburyo yari arimo aririmba. Melody yahatwitse. Nta wundi muhanzi wakoze igitangaza nka Bruce Melody. Koko izina ni ryo muntu. Igitangaza. Iryo naryo ni izina rye. Itaha iwacu. Ibyo wabo arabisigasira cyane iby'u Rwanda. Ntabwo yari gutangwa mu gikorwa cyo kwita ingagi amazina. Bruce Melody. Uyu munsi tugiye kureba amavu n'amavuko ya Bruce Melody. Niba ukunda Soma Rwanda TV, uri umuhanga rwose, uri umunyabwenge. Kora subscribe hamwe na Steven Rwanda maze nkugezaho amavu n'amavuko, amashuri yize, ababyeyi be, igihe